Muraho neza, mbifurije amahoro y'Imana, nitwa Mukandayambaje Alphonsine, mbahaye ikaze kuri channel yanjye yitwa Greta TV 2024. Ndabashohoje mwese abari kure n'abari hafi, bashimira uburyo mukomeje gukurikirana ibiganiro biri gucaho, Imana ibaha umugisha. Ndagira ngo mbasangize bimwe mu byaranze ubuzima bwanjye. Ndahera ku byaranze ubuzima bwanjye mu rushako. Ndashimira Imana ko twabonye abana bigoranye bitinze, ariko ndashima Imana. Twarabyaye dupfusha inshuro itari imwe, ariko nyuma Imana iza kutugirira neza. Kwa muganga baravuze ko nyuma y'uko dupfushije tutazabyara, hanyuma Imana iza kutugirira neza tubona abana, ihinyuza imvugo z'abaganga, ubu dufite abana. Mwakwibaza muti se ko yivuze ntavuge ko afite umutware? Birumvikana mfite umutware, mfite umutware. Imana rero ibaha umugisha. Twaciye mu rugendo rutari rworoshye rwo kutagira abana, ni ikintu kiba kigoranye cyane, ariko Imana iza kuduha abana, ubu tumeze neza, turashima Imana. Nkomeje kubashimira uburyo mukomeje kutwereka ko muri kumwe natwe, kandi tuzakomeza n'ubundi kubaha ibiganiro byacu kuri iyi channel, tubasaba ko mwazajya mukora kuri sabone, share na comment. Ibitekerezo byanyu ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Dusoje tubashimira ko muzakomeza kudukurikirana. Iyo wakoze ibyo ngibyo ubasha kubona ibiganiro byacu bikurikiraho, bikazajya bikugeraho utagombye gusacinga. Dukomeje kubashimira uburyo mukomeje kutuba hafi no kutugira inama. Ibitekerezo byanyu ni ingirakamaro mu buzima bwacu. Imana ibahe umugisha, mukomeze mugubwe neza mu izina rya Yesu Kristo. Twasoza tubasengera kugira ngo Imana ikomeze kubarinda. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye ko uri Imana nziza, uri Imana itabara, uri Imana irinda, uri Imana ihoza amarira. Ndagushimiye ko ari wowe wemeye ko ntanga iki kiganiro, mvuga ubu buhamya kandi nzakomeza no kubuvuga. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Nsengeye umuntu wese uzakurikirana iki kiganiro, uzacyumva, uzajya areba ibiganiro bicaho hano, ndetse n'undi wese uzajya ubitekereza adafite n'uburyo bwo kubireba, uzajya ubaha umugisha. Ukomeze kundinda, ndindane n'umuryango wanjye, ukomeze kurinda inshuti zanjye, ukomeze kurinda imiryango n'inshuti, abantu bose bakomeje kunkurikira, ukomeze kubarinda, urinde igihugu, urinde itorero, ineza yawe n'urukundo bikomeze kudutwikira twebwe twese, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.